bad boy. Moran is a sasa. Yes, bad boy. Every girl is bad boy. ndarira ikipe turimo dutsindwa ndarira ndarira ariko nashimira ubuyobozi bwa player birashimisha sizaje mu mutima bwanjye ndishije kabisa nawe uti wari umurehe igikono gose kwa gamba ni Rayon Sports uriya rero ku namba y'abantu mwe ba namba tujeshishe ndi umujeshi narasobanutse namenye bwanjye ndi umuntu mukuru mbere ni umwana nari gasenyi ndi umwana ariko ni igikona nabaye umuntu w'umugabo ubusore bukumeze babako sino gisirikare cy'u Rwanda se ndashimira igisirikare kandi abakinnyi twazanye bazakora difference icyo twabazaniye kuko ibikombe kanyarwanda zarabitwaye abanyamahanga twazanye turashaka ko byibuze twagarukira demi finale ya Champions League oya Rayon Sports kera habayeho ntabwo ngiye nshaka nka Rayon Sports wibuka ko ngiye nagarukiye kimwe cya kabiri dukina ubu ngubu tukaba tugiye gukina Champions League kandi nkabanazanye abanyamahanga barenze barindwi hari uyu muzamu bita Nzira hari umudefanseur uzajya muri axel wica I'm sorry twagiye mediane mfitemo tadiyo ruwanga mfitemo uyu mupeti wakinaga muri kiyovu uyu mushinga nawe wacu bita picu dukomeze tugende tujye kuri wingi 11 cya karindwi karindwi dufite umukameroni bita Fira pe songwe ne wasongwe ubwo twagiye hakurya dufiteho dani cya dufiteho barafinda kanyarwanda n'ubundi arabashura no wacu tukagira ku icumi Sheibub ni nawe dushaka kina ataka tipiko namba 9 turashaka Victor uriya munyanigeria Yannick twaragerageje bamuhaye amahirwe bamuhaye okazi yarabitsinze ni byiza twanabyishimiye ariko turashaka diferense twe dushaka kugera byibuze demi finale Champions League oya twarabishimiye kuko tutabishima nawe bakabaye baramuhaye ntuzi ariko urabona ko agihari none nuko bashimye rezita ziwe umutoza wumvishe ibigo afite ujye utinya umutoza utoza ikipe bita rire rire mu Faransa ibi yakanga rire yesi gudu topu samazembe ujya muri semarije hose urabona ko umutoza kuri profile ziwe arabasha afite ibyangombwa byose bituma yaza gutoza EPR urakoze cyane asante sana ubundi amazina yanjye napfande gikona buri wese arabizi n'isirabizi n'igihugu kirabizi twebwe rero twishimiye kuba APR yakoze itandukaniro kandi nawe urabibona urabona ko abari barimo ntabwo tubagaye ni abasore basobanutse batwaye n'ibikombe banitwara neza ariko kuba haje abandi biyongeraho ntabwo ari bibi ni byiza cyane ubu gahunda ihari rero ni ugutwara ibikombe ni ugutwara ibikombe byose tugatwara mega igikombe gicaracara mu Rwanda hose
Reba ambiance kumbere myitozo kakaye ndaje mukanye tukomeye.